Twagiye, twagiye, twagiye. Umva, mugerageze. Nimba ufite umuntu ujya ukora ingendo za buri munsi, ubaze ino mpanuka ibaye muri aya masaha, iguyemo abantu benshi. Gerageza ubaze yuko nta muntu waba uzi waba uguye muri Nimba iyi wari ufite mpanuka umuntu cyangwa wawe se wateze bisi mu n'umuryango gitondo w'uwaburiye mu Gisenyi. mpanuka, nawe amenye ko hari Shoferi aho umuntu yicara wiwe ntabwo. waburiye ubuzima Sasa muri iyi bariya ni mpanuka, abantu aho bari kuko bicaye. iyi modoka iguye muri aya masaha nyuma ya saa sita. Aho ni abantu bari bicaye. Ariko amakuru ndi guhabwa cyangwa amakuru ari kongeraho aka kanya, ishobora kuba abantu barokotsemo ari bake, kuko baravuga ko hafi ya bose baguye muri iyi mpanuka. Mugerageze Ni abantu aho ngaho ducicikanishe izi bari bicaye videwo bose, kandi ku mbuga bisi yari zose nkoranyambaga tubamo. Abantu Niba wari ufite umuntu wawe babuze wateze ababo bisi kubera ino mpanuka, ya bagerageze bagere ku Internationale mu bantu babo. gitondo. Mugerageze dukore urukundo, tugerageze turebe Muri ko iki gitondo ubu ngubu tuvugana, hari umuntu kuri iyi tariki ya wabona 11. umuntu we waburiye muri iyi mpanuka, ko imodoka Kwezi nini ya kwa bisi gutya iguyemo abantu barenga Tangira 30 umuhamagareho kuzamura, ni abantu cyangwa benshi se ubaze cyane. amakuru, Mugerageze, ariko menya ngo mugerageze amahirwe turebe yo ko kumubona yo ni nta bantu make. baburiye ubuzima muri iyi Kuko mpanuka abantu twaba bose tuzi hafi bapfuye, yacu. hafi ya bose. Mugerageze, mugerageze, mugerageze kabisa.